don't want peace. I want problems always. Jesus! Irindazi ryanjye se rigiye ka? Iryo ubona mfite. Umva wa kagabo, umubwira uje hano afite irindazi, none rigiye ko ntaryo ndi kubona? Nyari iryo ubona njye basi ndimo ndarya. Imifuka yanjye yose iri vide, akanwa harimo ubusa. Irindazi ryawe ndishyize, ariko irindazi ryawe urabona ndishyize. Reka sa, reka ibyo tubireke. Ndabona ufite umunwa muremure umeze nka hafi ya miseyo, nawe wasanga nagurimiye. Akaba yarakubesha shanga, indazi ryawe nari, ahubwo mve mu maso. None rigiye utaririye? Katonda wange. Allah! None se ubu irindazi ryanjye rigiye he koko? Urabona atari satani. Imwe mbi. Niba wari uranga, irindazi ryanjye rigiye he? Irindazi uri kubona nakurire wa mugabo, kandi abagabo abantu tuzazira ubusa. Hari irindazi ryawe uri kubona nariye. Nanjye ntabwo wabiyumvisha mani, iyo nari ngiye kugira indazi mpita ndibura, kandi niwe mise mbona. Hanyuma nyine urabona ari ryo nariye. Mwe ko nashyizeho umuti w'imbeba no gushaka amazi ngo kinywe. No be juju be that. Asha, utwo duti ngo tw'imbeba, uzi iyo ndya, iyo nsuka mu cyayi nkakoroga nkanywa sha, uruzi ko ariyo tangawizi yanjye sha. Utwo tugamba uzi ko tekinike zanjye zirimo zirakora, ntabwo nzongera guhaha, ahubwo reka nkomeze akazi. Jesus! Jesus, God have mercy upon us. Jesus! Things that you are doing, you are doing.